muraho bakunzi badukurikirana kuri YouTube channel n'uyobe yoboka Yesu ni ngiye ategeka Imana Jacques Rode ni ngiyewe ubaherutse kubagezaho ubutumwa Imana angejejeho muri uku kwezi kwa mbere none ndongeye mbazaniye ubundi bushyashya bwihuse cyane Imana ikutubwira ngo twihutane tubwire abatuye isi ducishe bugufi dusenge twinginge Uwiteka Nyagasani data twese nyirijuru n'isi ndapfukamye munsi ibirenge byawe Mana ni wowe wasize kuri isi nyagasani umamagara Mana wambwiye ko uha ugiye kunkoresha iby'ubutwari kandi uzankoresha ibikomeye kubera nambaye inyama n'amaraso njyewe ndi umuntu ariko wowe uri Imana yo mu ijuru ndakwinginze wigeze uma ubutumwa urambwira ngo nimihutishe ubutumwa kuri isi kandi babashe kubwumva Mana ntagire ikintu nongera kandi ngabanye uko wabimbwiye uko wabinyeretse ariko mbivuga nyagasani data abazabwumva bizabashinye mu mitima yabo Mana bazabashe guhinduka kandi bahindukire baguhindukire kubera uri Imana ishobora byose ndakwinginze rero kuri iyi channel tugiye gushyiraho ubu butumwa utukomereze nyagasani Mana duhereze imbaraga n'ubwenge by'uru rugendo kubera uru rugendo rurakomeye kandi data twese twagwa tugahirima ariko kubera uri Imana nyamana udukomeze nyagasani Mana dufashishe ikiganza cyawe cy'uburyo ndakwinginze muri aka kanya data twese wururuke uzuhane nanjye umara kuza kurugukabana nanjye nabwo ndagushimira izina ryawe n'ibyubahwe Data watwese mu ijuru Mana simuturutse aho kubikore kwibahisha ku bwa Yesu Kristo umwami wacu amen habaye mu kwezi kwa mbere hari tariki icumi nari njyamye Imana iza kunyereka iyerekwa rikomeye cyane maze kunyereka iyerekwa rikomeye cyane Uwiteka aruruka numva ijwi riramamagaye rirambwira ngo itegereze itegereze urebe cyane nagiye kubona mbona inyeretse ku rusenge ku mudugudu nigaho maze kunyereka ku mudugudu nigaho ngiye kubona ninjiramo imbere ninjiyemo imbere mbona ibisiga byinshi cyane ariko imbere kuri alitari nabonaga hari igisiga gifite amaguru ane n'ikindi kiri kureba abaririmbyi kirimo hagati mu baririmbyi nacyo gifite amaguru ane ariko ibindi byaragurukaga mu kirere biguruka mu rusengero mo hagati biguruka biririmba bivuga cyane ndibaza ndavuga ati Mana mwana bimeze gute nagiye kumva numva ijwi n'umuyaga mwinshi cyane umuyaga guhuruduka ariko nkumva ijwi rimpamagara yimbwira ngo mugaragu wanjye naritabye karame data no arambwira ngo itegereze uri kwitegereza mbese uri kubona iki ibiguteye ubwoba nubwo ndavuga ngo mbonye ibisiga ariko bineye ubwoba nibwo bwa mbere mbonye ibi bisiga irambwira ngo itegereze ibyo bisiga bihagaze n'ibiri kuguruka mu kirere hejuru umanze ubyitegereze nagiye kubona mbona ibyo bisiga birahagaze bifite amaguru ane ayo amaguru yabyo yari amaguru anyunyute kandi ananutse cyane ibibuno byabyo nkabona birabyibushye ariko imitwe yabyo nkabona nayo irananutse maze kubibona gutyo mbona biri kugurukiriza mu rusengero ndavuga mbese Uwiteka bimeze gute Uwiteka arambwira ngo ari ukugira mbone abana b'abantu ahubwo nibonera ibisiga bigurukiriza nagiye kumva numva umuyaga nanone gurahushye mwinshi cyane numva ngize ubwoba muri njyewe numva ijwi rirambwira ngo mugaragu wanjye nditaba karame data maze kwitaba gutyo nagiye kumva numva ijwi rirambwiye ngo humura ndi kumwe nawe nagiye kumva amaze kumbwira ngo nihumure ni kumwe nawe ambona anyeretse ahantu kuri paruwasi ya Murunda imaze kunyereka kuri paruwasi ya Murunda ndagenda ninjira mu rusengero nyamaze kwinjira mu rusengero ngiye kubona mbona bya bisiga nanone ibisiga byaragurukaga bikaguruka ndavuga ndibaza ati mbese Mana biriya bisiga biri kuguruka mu nzu yawe
Uwiteka numva ijwi rirongera riraje riduka ryanje mu muyaga mwinshi cyane ariko numva umuyaga gurukumira nk'ugunerura numva ijwi rirambwiye ati mugaragu wanjye nditaba karame data ni numva arambwiye ngo humura ndi kumwe nawe arambwira ngo itegereze nagiye kubona imbere zanjye haje ikintu cy'itara rinini cyane mbona itara riramurikiye ndareba cyane numva arambwiye ngo mugaragu wanjye nditaba ndavuga ati karame data arambwira ngo reba iryo tara abana b'abantu nabahaye amatara ariko banze gushyikira amatara ariko ari ukugira bashyikira amatara ibisiga nibyo byishyikiriye amatara muri njyewe nahise numva numiwe muri njye nahise numva numiwe numva ngize ubwoba ndavuga ati data bizagenda gute nagiye kumva numva umuntu ari kuri alitari muri iyo kiliziya numva ari kwigisha ariko ibyo yigishaga numvaga ko avuga ngo nje kubagaburira numva ibisiga biri kuguruka ariko ibyo ngibyo bifite amaguru ane byari bihagaze kimwe cyari gihagaze ku muryango munini wa kiliziya ikindi gihagaze kuri alitari ariko ibindi bigurukiriza hejuru mw'imbere nkaya numva data waratubeshye uko ibisiga byavugaga niko numvaga amajwi yabyo undi yigisha ababwira ngo muhumure nje kubagaburira sininze namaze kumva ayo magambo ndakomeza ndibaza ntekereza mu mutima cyane numva biranyobeye nagiye kumva numva ijwi rirongera hamamagaye ati mwana wanjye nditaba karame data yambwira ngo deba itegereze uko wumvishije ayo magambo uko wumvishije uriya muntu yigisha inje kugaburira uwankoreye neza kandi nje nihuse uko wumvaga uriya muyaga niko ngwiriye n'abantu kandi buri muntu wese azumva uwo muyaga uko uzahuha kandi buri muntu wese azabura aho ahungira muri iki gihugu cyanyu ndetse n'aho azahungira naho azahasanga amaze kumbwira ayo magambo ateye ugutyo niho nagiye kubona mbona inyeretse ahandi ku rusengero ku mudugudu wa Duhanga imaze kunyereka ku mudugudu wa Duhanga ngiye kubona mbona ahanyuzemo umuyaga mwinshi numva umuyaga gwazaga numvaga gurushije uwa mbere numvishe nubwo ijwi riraza rirambwira ngo mugaragu wanjye amamaga inshuro eshatu nanjye ndamwitaba karame databuja nubwo arambwira ngo genda wihute kuri ya mudugudu ugende ubambwirire ngo ibyo barimo ntibabivemo ahubwo bakizwe hakiri ku manwa niba nabonye biri gukorerwa kuri ya mudugudu ndababara cyane dore iminja nyinshi bari kuzica bazikinduye ariko ndababaye cyane ugende uzambwirire abaririmbyi ba korari nkuru uzagende ubambwirire ngo nibasigeho uzagende umbwirire umudamu urimo w'umukire uzamumbarize ngo mbese ndamutse nje namwibukira kuki nubwo namaze kumva iryo jwi yambwira ngo ihute cyane nkomeza nubwo namaze kumva iryo jwi nihute niho bwakeye ari kuwa gatatu njyayo maze kujyaho mbabwiye ubutumwa ntibabwumva maze kuvayo n'umugoroba narasenze ndavuga ati mani ibyo wantumye nabyanye ariko ntabwo babashije kumva habaye saa kumi n'ebyiri n'igice ari kuwa gatatu uwiteka numva arampamagaye nari ndi mu rugo arampamagara ngo mugaragu wanjye numva ijwi rije rirenga ndambwira ngo mugaragu wanjye genda hererana nanjye ngire icyo mvugana nawe naragiye ndagenda ndamererana nawe
nagiye maze guhana aho naringize nagiye kumva numva amajwi menshi baririmba indirimbo numva amajwi menshi menshi cyane natigeze numva baririmba indirimbo y'ijana na kabiri mu gakiza numva bari kwiririmba numva bari kwiririmba ariko ngiye kuba bamaze kwiririmba numva ngize agahinda keshi maze kugira agahinda ngiye kumva numva ijwi rirambwiye numva rirampamagaye ngo mwana wanjye wumvishe iki nubwo ndamubwira ati ndi kumva abantu baririmba numva abantu baririmba cyane bavuga ngo mana umakanya mwegiri ijwi rirambwira ngo dore abana b'abantu nta mwanya bigeze bama wo kunyegera ariko uwampaye umwanya wo kunyegera niyo mpamvu wumvishijwe ayo majwi baririmba cyane kubera araba ari kunyegera by'ukuri ndetse hanze mu bihugu bikomeye araba ari kunyegera ariko abo mu nzu yanjye nta n'umwe uri kunyegera ahubwo bari gukora iby'amaso yanjye nanga muri njyewe nubwo amaze kumbwira ayo magambo arambwira ati mwana wanjye aho nagutumye nakubonye wababaye ariko nubwo wababaye ndi kumwe nawe humura irambwira ngo uko nagutumye zenguruka ku matorero zenguruka muri paruwasi yanyu mwite mu matorero yanyu kandi uzenguruke iki gihugu cyose ubibabwira icyo nkubwiye kandi uzakibagezeho kubera nje gusuhuza ibyo nzaba navuganye nawe amaze kumbwira ayo magambo niho naririmbye indirimbo ndirimba ikorasi ndavuga ati Imana aho wankuye ni kure aho wankuye ni kure nyiririmba nyiririmba cyane kuba nanyibutse aho Imana yankuye maze kuyirimba numva ijwi rirampamagaye ngo mugaragu wanjye ndiyitaba karame data karame irambwira ngo deba dore nkutumye hirya no hino uzagende ubambwirire uzagende umbwirire abaririmbyi uzagende umbwirire abaperezida ba korali uzagende umbwirire abapasiteri ndetse n'abashumba n'abarimu uzagende ubambwirire ngo nubwo bicaye ku ntebe z'ibyubahiro biba ndagarutse kandi ngarutse mfite uburakari bwinshi cyane kandi uzagende ubibambwirire irangije kumbwira gutyo numva irongeye yambwiye ngo ugende uzambwirire abahanuzi hafi iwanyu aho hafi iwanyu uzagende ubambwire ngo nibavuge vuba nibabwire abantu banjye vuba ariko nawe dore nje kubasura kandi nzabakubita inkota ndetse n'imiryango yabo yewe n'umwe uzasigara mu miryango yabo kubera ari byo bakora nanjye nkabireba ndi Imana yo mu ijuru nkumva birambabaje cyane niyo mpamvu nanjye nururutse kandi nje maze kumbwira ayo magambo narasenze ndataha maze gutaha ngenda nivovota mu mutima ndabati Imana nubwo natutswe muri uwo mudugudu wa Duhanga ariko Uwiteka igihe ndi kugenda arongera arambwira ati Mwana wanjye ntiwongere kwivovota kubera ni njye Imana yagutumye kandi wihute cyane muri iki gihugu ugende umvugire ubutumwa byihuse kubera ngo ngiye kuza atazagira uwireguza ngo sinavuze ngiye kubona mbona ijwi numva ijwi ririgendeye sinongeye kuryumva kuri uwo mugoroba narebye ku isaha mbona bimaze kuba saa moya n'igice ndavuga ati Imana urakoze ndayishima nibwo butuma Imana yampaye mu kwezi 2023 kwezi kwa mbere nibwo ubutumwa Imana yampaye kugira ngo bagezeho abatuye iyi si reka dusenge nyagasani data wa twese wo mu ijuru uri Imana ishobora byose Mana dore nambukije ubutumwa bwawe kuri isi Mana abazabasha kubwumva Uwiteka nyagasani Imana buzabashe kububaka kandi bagukurikire kubera ubutumwa nyagasani Imana ubunyerekana bonaga ko bikaze ari ukugira urebe abaririmbyi baririmba ahubwo ubona ari ibisiga biri kwikaraga imbere zabo biguruka ariko Uwiteka Imana hari abantu bigize ibyigomeke mu itorero kugira bumve izina ryawe ahubwo Mana bakagira amashyari mu murimo ahubwo intambara mu matorero zikaba nyinshi ndakwinginze rero muri aka kanya Uwiteka hari abashumba nyagasani Imana bazabasha kumva ubu butumwa
hari abantu b'abayobozi bazabasha kumva ubu butumwa, bazabashe Uwiteka Nyagasani Imana bahindukire, Imana bagukurikire, kubera ni wowe wabiremeye nk'Imana. Imana wambwiye ko uramutse uje kuri iyi si buri muntu wese ukamwishyuza umwuka wamusizemo, ndetse nta kiguzi babasha kubona. Ariko ndasenze cyane nkwinginga, kubera wambwiye ko nzibutse abana b'abantu, imisatsi yabo yo ku mutwe mbese waramutse bagiye kuyitwika babona irihevu. Abenshi Nyagasani Imana yabibabwiye bambwira ko bitapfa gushoboka, ariko ndasenze cyane nkwinginga nkutakambira muri aka kanya. Uwiteka Nyagasani Imana, uyu munsi wose wabashe kubwumva. Uwiteka Nyagasani Imana, abanyamahanga bazabwumva, mara bazabashe kuguhindukirira. Abakongomani bazabasha kubwumva, bazabashe kuguhindukirira. Kubera uri Imana Nyamana, ribere kibi, Uwiteka, Uwiteka, Uwiteka Mana ntacyakunanira. Dore abantu Mana, dore babuze ubwenge n'imbaraga, ndakwinginze Mana ubongere imbaraga n'ubwenge. Urabona Mana kuri ibi byuma by'abana b'abantu, igicano Nyagasani Mana ubutumwa buzanyuraho, Mana umuyobozi bwawo Nyagasani Mana umuyobozi waho, Mana wanyeretse kuko Nyagasani Mana afite akagambane k'abantu bihishe inyuma ze. Ariko ndasenze cyane Data wa twese mu ijuru, Mana uzamugwane kandi uzamubere ku rugamba, uzagire Nyagasani Mana ku rubyaro rwe, uzagire Mana ku umuryango we n'umadamu we, kubera uri Imana Nyamana kandi ushoboye byose. Niyo mpamvu usenze cyane, uzamugwanire kandi uzamubere ku rugamba, kubera uyu murimo Nyagasani Imana niwo yiyemeje. Kuba nta mwana w'umuntu Mana wabasha kwiyemeza uyu murimo, Mana dore yari itanze Uwiteka. Ndasenze cyane rero mutakamera, dore musize mu bikari byawe, musize Mana mu biganza byawe, ukomeze umwiyoborere nk'Imana, kubera uri Imana ishobora byose. Mana wakijije abantu benshi mu ntambara, ibingibi Nyagasani Imana si byo byakunanira. Kubera ibyawe Mana ugutubwira ko ugiye kwinjira kandi ugiye kururuka, ntabwo tuzi umunsi n'igihe kwa tuzatungurwa, uko wanyeretse biriya bisiga biguruka. Nyagasani Data wa twese mu ijuru, Mana arabibire mu tubari, Mana bari kunezerwa. Ariko ndasenze cyane, dore abasenga Mana dore bavuyemo imbaraga, ndakwinginze Mana buri muntu wese Mana wagukurikiye mwongerere kwa bacica imbaraga Mana zo gusenga, nkuko wabasezeranye Mana, wabasezeranyije amasezerano, kandi ari abantu bafite amasezerano atazigera agasohora muri bo. Ariko ndasenze cyane Uwiteka, urengere abahanuzi, urengere Uwiteka Mana abapasiteri, urengere Mana abarimu, kubera uri Imana Nyamana kandi ushobora byose. Marayika wawe Nyagasani Imana akomeza atwiyoborere, kandi amanuke Uwiteka. Data wa twese, njye navuga byinshi, ariko kuko uri Imana Nyamana, ahubwo Nyagasani Imana sinkutegetse, ahubwo Nyagasani Imana ubikore kwiyubahisha izina ryawe, kubwa Yesu Kristo Umwami wacu. Amena, amena. Jacques Rode, karame, urakoze cyane, Imana iguhe umugisha, kandi nawe Imana ikongerere imbaraga n'ubwenge. Urakoze. None se ko numvise nanjye mvugaho ko mfite akagambane wambwiye neza, nagiye kubona mbona abantu batatu mbona bari kukwigaho, ndasenga mbaza Imana, Imana irambwira ngo urasinze ukuntu bije ibi bintu, njye narabyibagiye nanjye nzabikubwira, ariko ngiye kumva numva bise biza. Azi Uwiteka arambwira ngo nzakubwire ngo ufite abantu b'akagambane ni batatu, ariko nubwo bari kugira akagambane ngo imigambi yabo ntakizahama. Imigambi yabo ntakizahama, uzakomeze usenge Imana, icyo bazakora cyose ntacyo uzakora, Imana izajya ikumenyesha amakuru, uko buzayabwira uko buzajya bucya, Imana izajya ikumenyesha amakuru. Imana iguhe umugisha rwose kandi ishimwe. Ni gutya Imana yakunyeretse bakugambanira we mu kugambana, ariko ni abantu batatu, nabonaga ari abantu b'abagabo bakomeye isa, ariko hari undi muntu, Imana yanyeretse undi muntu ufite ikintu ikinyamakuru gikora muri leta, ariko nabona ari kuvugira kuri telefone, nabona ifoto yawe ari kuyerekana, akaba ngo deba ariko imigambi y'Imana yarambwiye ngo imigambi yawe uko wazayipanga kose ntabwo izigera ihama muri we. Yo, Imana ishimwe ihayimbazwe pe. Imana izanshyigikire kandi ijye inyobora kandi indwanirire. Ni ukuri pe.
Baba we. Uru rugendo nago goroshye narabibonye ndabati. Bose bari kumuhigira iki gose uriya muntu. Abantu niba Satan ashobora kubakoresha bakampega bitewe nuko mba ntambutsa ijambo mba mfasha abafite icyo bashaka kugeza ku bwoko bw'Imana ugasanga Satani birayibabaje ngariko yakabakoresha bigatuma bagambirira ku kumpiga ariko umuhanzi witwa abayimeredi uramuzi Melody ndamwumva wenda no kuri video ye nshobora kuba nayibona ariko ntago muzi gucya ntiturahura yego ariko uwitwa Mbonyi Israeli Mbonyi na wenda muzi na Tewo ndamuzi ariko Tewo twigeze gusengera mu rusengero rumwe niga mu ruhango ahantu mu itorero rya nayote nigaga ku ishuri twateraniye yo icyo gihe nafite wo bari bamutumiye ariko Israel Mbonyi usibye kumubona kuri YouTube ntago twari twahura mu rusengero runaka abo bantu Imana irabanyereka ariko nabona nabo bari mu kagambane pe none se umuntu yazabahuza ukababwira ubutumwa bwabo nabibabwira uko Imana ari nyine maze kubinyuzaho ishure nge reka kose kandi iyo turi gusenga igihe cyose iyo neranyije abantu tukaba turi gusenga igihe cyose icyo iyo yerekwa rya buri itaringa itirinyeka ijwi rikambwira ngo nimbwire abantu babasengere sinzi umva sinzi rwose iba ari indirimbo zabo bazira ntago mbizi ya muvandimwe abantu bazira be byinshi abakozi b'Imana bazira karengane urumva bazira karengane gusa Imana igikomeza ikongerera imbaraga ikomeze ikwereke byinshi nanjye niyemeje umuntu wese ukorera Imana ushaka gutambutsa ubutumwa cyangwa se ushaka kwamamaza izina ry'Imana ntago nzigera ncika intege zo kuba inzira ngo anyureho mbone uko mufashe kubona aha binyuza mu gihe nzaba nkibifitiye ubushobozi ariko nimba ntakiri kuri iyi si Imana izakoresha abandi kandi Imana igikomeza idushoboze tugumya dusenge Imana izanyereka nzayimubwira ati yakunyeretse ho gucya kubera muri uru rugendo rwo ni urugamba natwe nubwo duhura turi urugamba ntabwo ruzarangira ariko Imana iradushoboza n'ubwo tunyeje ubundi Imana anyeretse baje kuwufata maze kunyereka ariko ijwi rirambwira ngo ntabwo bazigera imigambi yabo ntabwo izahama nawe bazagufata ngiye gusenga muri iyo gurupe yo muri Nyabihu abantu barambwira ati Imana nta kintu Imana itakunyuzaho Imana rwose pe yarakwambitse ariko Imana irambwiye ngo gereza wayi wayibonye kandi urayibona ariko irambwiye ngo yikuyeho nta muntu uzigira kugihute agufata natwe mudugudu wacu ubu ari kwegura ari mu kagambane nawe bashaka kumufungisha ariko yaza kumufungisha nawe nago imigambi ye ntakizahama ntakizanahama uko byagenda kose ajya siwe wari wambwiye ngo bamuporotikiye kumugambanira ngo bamufunge noneho undi Imana ikabikuraho undi bajyanye akaba ari we bafunga Nuyobe yoboka Yesu 2023 ni YouTube channel inyuzwaho ibigendanye n'iyoboka mana gusa Njyewe mwumva ndi Steven nawe aho waba uri hose ushaka kugira icyo utambutsa mu bigendanye n'iyoboka mana ngwino turakwakira reka nkubwire ngo ndabishimiye mwese kandi ndabakunda cyane bye bye